Ushaka kubona umuryango wanjye. Umva, ntahicara di, hano ni iwanjye. Iwawe ni haruguru, mukobwa, nako madamu. Umva, Hano si ugomba iwawe. kumenya ko hano ari iwanjye, ntiharimo umugabo wanjye. Umugabo wawe kagaburirwa imbwa. Ndashaka umugabo wanjye, please. Umva, turarwana, utabona nitonze ukagira ngo ni ibisanzwe. Ndwana nawe? Dore akantu kari kuvuga ngo kararwana nanjye di. Reka mubwize ukuri, wa mukobwa, wa mugore we wanshorekewe utazi ikimuhatse. Eee, ubwo reka nkubwire madamu, tuzi ushyire amatako hasi wicare, kuko utagira nyirasenge arisenga di. Ubwo ushatse kuvuga iki, wa mugore we wanshinze uyu mugore we? Nshatse kuvuga ngo muraranye kangahe, aryamye hehe? Ariko ubundi mada, undusha iki? Ariko rubanda murigerereza. Ndeba di, urambona, urambona? Umva, wincisha muri ako kanwa kawe, ntabwo nacamo. Oya, ubundi reka nkubaze, ni iki umugabo wanjye yamuhaye ku buryo amajoro 2 yikubita ari iwawe? Umva chérie, ntabwo uzi gutanga keya. Nkugire inama se? Ahubwo banza ujye kwa nyogosenge akugira inama, ubundi uzagaruka urebe ko wantwarira umugabo. Ariko baricanye noneho. Reka babwire, ni ukuri bino bintu nawe byakubaho, kandi agahwa kari ku wundi muko karahandurika, nako mada. None se ninjya kukubwira ngo uvuge umeze nk'ifiriti ivuye mu mavuta, eh? Ese ni gute ufata ifiriti ukayigereranya n'umutima w'umuntu wandaya? Ndaya ni nyoko hano kindaya, naje kuraya kwa so. Abagore ntibazamarana ra. Umva, ntuzane mama wanjye muri bino bintu, kuko nahita nkwereka uwo ndiwe. Nyereka ndebe, nyereka, nyereka ndebe. Erega ari no kurira komona. Karira injori. Sereka ngwanagure. Ndeka. Umva muko, ahubwo wamfashe ukareka kurira hano ku muryango wanjye, ukajya kurira iwawe, utava ukanterera n'umwaka urugodi. Ubwo nyine umwaka usanzwe uwugira, ni nayo mpamvu wari uwutera umugabo wanjye. Ubundi nta kintu wamuhaye. Sanze nkugira cyangwa nawe ugira umwaka? Ndetse nimba ngira umwaka, kuki aryamye hano ataryamye mu rugo rwawe? Nyine ni Urabumva? ukubera ibyo wamuhaye. Ahubwo wamuhaye ibiki, ko mbere atabikoraga, mbere y'uko uza muri kino gipangu? Ko nk'aba bagore ntabwo baba bazi ko umuntu yiriwe mu kazi, umuntu akirirwa mu kazi ngo atahe yiruhukire, agatahira mu nduru z'abagore, atanarara no hejuru nibura ngo yumve n'uburyo baryohamo. Ako reka nkwereke, kambereke nanjye ibi mbyivange. Ntabwo nabaga muri iki gipangu, ahubwo niyo yakubwaga ngo aje muri misiyo, yabaga aje iwanjye. Ibyo nimba utari ubizi nabyo ubishyire mu mutwe Ubwo ubimenye. nyine bivuze ko wamureze kuva kera. Ahubwo wamuhaye iki? Ntabwo Ikintu namuroze. wamuhaye nicyo nshaka kumenya, bigezeho amara amajoro 2 yose ataraza iwanjye. Ntabwo namuroze, ahubwo namuhaye icyo Oya, ashaka njye udafite. ndashaka kumva igisubizo cyiwe. Ntabwo ubundi ntabwo ari wowe nshaka. Nanjye navuze ngo mvira, gabanya amarira ku muryango wanjye ujye kurira iwawe. Aha naho nakubwiye ko ari iwanjye kuva kare, harimo umugabo wanjye, bivuze ko ari iwanjye. Harya urayishyura ku buryo uvuga ngo ni iwawe? Ubundi se wowe urayishyura? Si we uyishyura? Ubundi se umugabo wawe umugendeza mu ikofi, cyangwa n'umwana ubwira ngo cana, cyangwa n'inka uri kuragira? Ubundi urakirizwarizwa ibiki hano? Reka nkubwize ukuri madamu, nyamara nawe byakubaho, kandi agaho kari ku wundi karahandurika. Nanjye nyabubwe ngo uvuke umeze nk'ifiriti ivuye mu mavuta. Ibibazo biragwira koko. Aho uhera ugira ubugome rero, kute wumva yuko ifiriti wagereranya n'umutima w'umuntu? Umutima w'umuntu uzi ugira umutima cyangwa ugira amabuye? Ibibazo birawe, wabona uvuga, uravuga se uvugira Wakoresheje icyo upimisha umutima ukawugereranya n'ibuye? Akagome gusa, inshinzi. Umugome naruzi bangahe iwanyu mukona kwiyamye ntuntuke. Umva. Ndakwiyamye ntuntuke. Nagukubita nkaguhindura Urabona isura yawe. Nta soni mugira iyo mubona mubyuka mubwijagura bwi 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 bwi, muba mwumva umuntu atavuye mu Wese kazi ajya. uvuga urinde, wowe uvuga urinde. Ndi iwanjye. Natwe hano turi iwacu. Sibaho wandaya. Indaya niso. Umugore bubiri bwi bwi bwi, nta soni? Mwagiye mujya gusakuriza akagabo kanyu mu buriri. Ubundi se nde wakemera kurongorwa n'umugabo ureshya n'ifuni ihamba imbwa? Uvuze? Ifuni ihamba imbwa. Kera. Kandi nta nubwo ari imbwa nkuru, ni akabwana. Ubundi wowe madamu, reka nkubwire. Ntabwo nazanwe hano n'ikibazo cy'uyu mugabo. Reka tubaze dukemure ikibazo kiri hagati yanyu. Ubundi wowe wajya umera nk'aka gakobwa kemera kari indaya. Uvugiramo. Wa ndaya we. Indaya na bene wanyu. Ziba rero wowe urabyemera, ariko kariya gafite induru idasanzwe. Kwa uvuga wowe uravugira ku cyo uvuga gutya? Ndakivugira. Uravugira ku ki nyine? Titi master planner. Papa wa dunia we, ziba, nta mpamvu yo kumva. Uzi ko umeze nk'inkoko iri gukubita amababa. Ziba aho ngaho, nta soni. Wowe wa ndaya, ibyo ndi kuvuga si byo? Umva wa mugabo, ntongete indaya nagucisha. Kiraya gusa aricyo. Reka mbabwire, mwambishe urugo, ngende ahantu ugiye mukodesha, agakodesha yanjye mukaza muraba. Ndagiye igihugu gifite ubuyobozi, gifite ubuyobozi. Ubundi akagabo k'imbwa gatinya abagore kaza kubwa ukabarongora. Ndabarenga, ndabarenga. Iruka ubundi nawe kugaruke. Ungarukiye ku ngingo ahubwo ari wowe. Uramubona ati ngazishomboza ku mugabo wanjye, nta soni. Kabiri kangahe? Uriya ni umugabo dusangiye, please, uri kumva neza? Chéri. Ubwo mu buzima. Chéri. Iyo mwifashe mukazinduka musakuza, igerayo mwagiye mu bantu bakuru. Urusaku rwose ruba muri uru rugo. Kumvikana, abantu mufite imyaka nk'iyanyu byarabananiye. Muze hano tuvugane. Mwese si muri abagore banjye? Yego. Simbakunda? Yego. Oya, ukunda uyu nguyu cyane ukunda. Uyu mugabo wacu dukunda kimwe. None se niba dukunda kimwe, kubera icyo ari iwawe inshuro ebyiri? Muceceke nawe mwese aho ngaho. turazi. Ninde wakubwiye se ko ntagukunda? None se ntiyavuze ngo niwe uguha keya cyane kundusha? Nahijya ugabanya amagambo n'ibyo bintu nabivuze nta nishimye, wumvaga ugomba kuza kubibwira uyu nguyu. Mwese ndabakunda, kuko mbaye ntagukunda ntabwo wabura aha ngaha. Uri kunyumva neza? Ndakumva. Hari inzara yakwishe se kuba ntararaye hariya? Oya. Naje nasinze, niyo mpamvu nagumye hariya. Nijoro mbisezeranyije iki? Nawe ntukajye ugira amagambo. Kuba nagusezeranyije biriya bintu nishimye ntabwo bivuze ko agomba kuza kubibwira uyu nguyu. Mwese ndabakunda. Mbaye n'abakunda mwese mwaba muri iwanyu. Mwaba muri gukora iki hano ntabakunda se? Ye? Nawe nuko nijoro natashye nasinze, niyo mpamvu nabuze ukuntu mva hariya. Okay, ntugire ikibazo, uyu munsi nawe ndakuraza. Hanyuma we ko wimyoza. Si we mbaza ko wimyoza. Basi ntimuzatinde. We twabyutse sanga uyu munsi? Saa 3. Ubwo rero nawe saa 3 nibwo tuzabyuka. Hoya, mwaba mwarengereye. Wowe se ko twarengereye, ejo tuzabyuka saa 3. Nabwiye ko mbakunda bingana. Gabanya amatiku rero wa mugore we. Ariko waretse ko umugabo wacu adukunda kimwe. Ibyo koko mbakunda kimwe abagore banjye. Ariko reka mbabwire ikintu kimwe ntazongera gusubiramo. Ntabwo nshaka urusaku rwanyu mu ikaritsiye. Ndambiwe kuba iciro ry'imigani hejuru y'abantu babiri bafite ubwenge. Ninongera kumva hari umuntu uri gusakura. Mwaramutse. Mwaramutse. Ni abagore mwe nimwe mwirwa mubuza amahoro umudugudu wose. Oya, ntabwo oya. Wa mugabo we, abagore bawe barakunaniye. Wikirirwa ubyibaza muyobo, baramunaniye abagore batera induru bakanankubita. Ceceka aho ngaho. Fasha kubaka urugo. Umuyobozi, ni ukutwihanganira, amaze iminsi nari hano. Gusa nari ndi kugerageza guhandura ngo ibibazo bimaze iminsi biba mu mudugudu wawe ntabwo bizongera kuba, ni ukutwihanganira kabisa. Iki kibazo rero ngiye kugikemura. Ehe, mu buhe buryo muyobo? Urabizi ukuntu tugiye kubigenza neza. Umubwire niba barakunaniye, ndongora umwe n'ubundi ndacyari umusore, nawe urongora undi.